começar. Me dirigiré. Kugineza. Nimbalazizawe. Aleluia. Namnisinare. Mutima wanjeriri. Aleluia. Nongeye kubasuhuza cyane amahoro y'Imana bane namwe ni Jackie Flower muri kumwe nkuko bisanzwe. Mbanje kugushimira cyane yuko zi subscribe. Ntago nya nibagirwa kubashimira kuko muri abantu bagaciro cyane kuri TV ndetse no kubgacu. Ndagushimiye cyane mbikwiye ku mutima Imana yo mwinjuru ntigahweme kugirira neza. Na utarayikora nkubutsa ko ukora subscribe. Na uhanditse nakantu k'umuntu ko subscribe nakazogera ku ruhande ubundi notification yose ije kugeraho nta kibazo nta kintu kimwe kizasha kuri Shiro TV kizagucika. So rero uyu munsi none mfite umutumirwa umuramyi umukozi w'Imana umusore ukiri mu jene umunyempano mbese ni ibintu byinshi kuri we namuvugaho ariko reka muhikaze atangire ibwira abantu badukurikiye kuri uyu munsi tuguhayikaze cyane mu studio zacu. Murakoze cyane ndabashimiye. Umeze neza? Ya meze neza. Watangiye ibwira abantu badukurikiye cyane. Amazina yanjye nitwa Chris Ndesingwa. Ndumuramyi wandika indirimbo zo guhimbaza Imana no kuyiramya. Krizon Ndasingwa yako ntago nari nkazi. Urumuramyi yego wandika indirimbo zo kuramya nkanaziyobora mu rusengero nkanaziyobora nangize tinyandikira indirimbo nta kibazo abyemere imbere ya Shiro TV ubwo tayari tugoye ikaze cyane muri studio zacu. Urakoze cyane kunyakira. Umeze neza? Umeze neza ndashimira Imana. Covid ntago yagukoze ahantu. Covid ntibyabura ariko Imana yaraturinze. Amen. Yeah. Umunsi rero uri mu studio za Shiro TV twe twifuje kuba twataramana n'abanyarwanda badukurikiye ndetse n'abantu bari hirya no hino ku ndirimbo zawe zigiye zitandukanye ndetse n'izindi zose uyobora mu rusengero. Umwanya rero twaguha akanya gato tugataramira abantu badukurikiye. Murakoze cyane. Reka nakira abantu badukurikiye muri aka kanya aho waba uri hose. Ushobora gupfukama cyangwa ushobora kuzamura ibiganza. Reka muri aka kanya ntago tujye kurimba gusa ahubwo tuba tunahanura. Mana turagushimiye ijambo ryawe n'ukuri. Wagize neza mwami. Ndagushima mwami. Uri umwungeri wanjye. Ndagushize hejuru. Zamu ijwi ryawe dufatikanye. Ndagushima. Ndagushima mwami nshuti yanjye. Uri umwungeri wanjye. Mungeri wanjye. Uri nshuti yanjye. Uri nshuti yanjye mwami mushyire hejuru. Ndagushize muri byose muri bibihe. Ndagushima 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 mwami. Uri umungeri wanjye mungeri wanjye. Uri nshuti yanjye. Ndagushize hejuru. Ndagushize ndagushi. Turirimbana iki gitera ati ndagushize hejuru. Muri imibereho ndagushize. Ndagushize hejuru. Bihugu byacu mu ijwi rimwe. Ndagushize. Ndagushize hejuru. Ndagushize. Wow, Krizo arakoze cyane kwakira abantu badukurikiye. Mbese
kara gaciyemo turabakiriye mu izina rya Yesu mwumve ko turi kumwe tugiye gutaramana kandi biragenda neza cyane Krizon muteranira muri hetorero segera muri church bita CCRC mu magambo arambuye yitwa Cornerstone Christian Revival Church rikaba riherereye hagana riherereye Kimironko Kimironko okay watangiye uyu murimo se dari Krizon hagana nka 2012 nibwo natangiye kuramya no guhimbaza mu rusengero nyiri umwana muto uzare kwivumburamo impano gutere yo kwandika byarizanye aho nari ndi kwishura icyo gihe baduha kandi twasengeraga ahantu batemere mu bya worship team yego rimwe rero baza kutwemerera baduha n'amategeko yo kugenderaho turayemera hanyuma baratubwira buri gihe worship team izajya iririmba indirimbo kuko badufataga nka kwaya ntabwo bumvaga ibintu byo kuramya no guhimbaza rero babitwemereye gutyo mapfashe icyemezo cyo kuzajya nandika indirimbo nge nariyemeje mu mutima ntangira kumva indirimbo zimanuka kuva munsi ntangira kwandika indirimbo n'ubwo okay watangiye kujya wandikira ubwo mu worship team agiye atandukanye n'inde n'amakora ntabwo ari mu worship team atandukanye worship team nari ndimo niyo atangiye yo kwishuri okay byaje kurangira ngo ntawe mwejigize mukomeza yenda ngo mugire group runaka mufonda turangije senior 3 twaratandukanye aho nagiyeho nari maze kumenya indirimbo zo kuramya zisanzwe z'abaramyi basanzwe narazikoreshaga ariko nanjye nkagira izanjye niyandikira nkazikoresha mu devotions yanjye okay yeah kugira umunsi none se Krizon umaje kugira wenda nk'indirimbo zingana gute iziri mu bitabo zanditse ni nyinshi kuva bibiri na kangahe ni nyinshi izo waba warabashe kuba wakora ubaka kanya indirimbo maze gukora nimwe iri hanze yitwa mu bwihisho nimwe yafite n'amashusho ari kuri YouTube izindi zo ntago izindi ntabwo ndazikora ariko biri muri gahunda okay yeah umunsi none se Krizon uwakwifuza ko wamwandikira indirimbo ese urabikora cyangwa ntago uratangiye kubikora nigeze kubitryingaho hari umuntu ariko ntago ndavuga uwo ari we nta kibazo yazanye indirimbo ye ndayivugurura ndayimwandikira igenda neza irakoreba na nziza irakundwa ubu tubasanga tujye tunayumva me mujya munayumva ya hari undi nawe nigeze ku gukora nawe deal dugira album ndayimuhereza ariko ibyo twari twumvikanye biranga arongera arayingarurira ariko naravuze ati ni ikintu nakora ariko ntago mashaka kubishyira imbere cyane ariko umuntu asanze namufasha okay yeah aho ni sawa cyane rero reka watubwiye ko ufite indirimbo yawe warekoze ryari nayikoze muri studio cyangwa kuyandika no kuyandika urumva ishobora kuba izi muri za zindi za kera wagiye wandika byose byo wenda byatangiye ryari kuyandika studio nayanditse yo ni yavuba aha nayanditse muri lockdown yayindi igitangiye mu kwa gatatu kwa kane aho ngo nayanditse nyikora mu mpera z'uyu mwaka isohoka ejo bundi giye kumara ibyumweru bibiri isohotse eh okay video yayo ya video na audio okay yeah reka rero tuguhe akanya wowe wanayituririmbira bazanayikurikira kuri screen yacu inyuma ya ni karibu indirimbo yitwa mu bwihisho nayikuye muri zaburi ya 91 iravuga ngo uba mu bwihisho bwisumba byose azaguma mu gicucu kihoraho ndabwira uwiteka urubuhungiro nigihome kinkingira gitero cya kabiri kiravuga ngo azakubundikiza amoyaye kandi uzajya uhungira mu mababa ye umurava we n'ingabo n'icyuma kigukingira nzakomeza nkwiringire kubw'inesa n'imbabazi zawe haleluya ramye izina rye mutima wanjye riri twese nzakomeza nkwiringire kubw'inesa n'imbabazi zawe haleluya izina rye mutima wanjye iririmba nzakomeza nkwiringire kubw'ineza n'imbabazi zawe haleluya
umutima wanjye riri haleluya haleluya ramye izina rye umutima wanjye ririmba okay indirimbo nziza cyane ifite amavuta rwose uwayumva wese nzi ko hari ahantu iri umukore kandi iri umunezeze tunabashishikariza ko bayikurikira ya bayikurikira kuri YouTube niho nabayinyishize niho mbona duhurira tu yes ya niyo platform na recommending abantu kujyaho amazina nkoresha ni Krizon Dasingwa Krizon Dasingwa yes mubwihisho indirimbo yitwa mubwihisho indi social media nda konti tukavaho indi social media ukoresha bakubona Instagram Facebook hose nitwa Krizon Dasingwa Krizon Dasingwa ubwo rero mwajya YouTube Instagram ndetse na Facebook mukaba mwabasha gukomeza gukurikira Krizon Dasingwa abakunzi bawe rero bawifuza bakavuga se Krizon ko aratubonjesheje izindi ndirimbo ni nka ryari ubiteganya cyangwa ubirimo mbirimo ariko ntago ndimo ndarashinga kuko iyi ni ndirimbo numva yo kugaburira abantu gukomeza bayumva bagasengera mu ijambo bakayumva bakayimenya then n'izindi projects ziri mu nzira yes ya ariko top concern nino ndirimbo mfite none ahanga niyo nashishikariza abantu kuguma kumva bakumva ijambo uko baryamamaza cyane mu buzima bwabo niko bihereza niko Imana ikora ibitangaza mu buzima bwabo ya nicyo ngicyo nababwira okay ese Krizon ubuhanzi bwawe ubukora nka business cyangwa umva ubukora nko ya mpano kurimo kuba wayisharinga abandi mbikora nk'impano indimo ni ikintu kindimo ntabwo mbishyiramo imbaraga nyinshi cyane biri kubona ndi gukora hano biri mu maraso ni ibintu bese utishaka mu cyane ni ministry ariko iyo ministry iba successful bibyara industry rero niyo hazamo business yego ya abantu tugatangira gukora ibiterane ama concert ya bigahinduka business gutyo ariko urufatiro rwacu ni ministry no gukora uno murimo ariko business nabwo ndagira mu rwego rwo gukora music nka business nago nafata umwanzuro ku ndirimbo imwe nkoze ariko turi mu rugendo eko nta tsinda se wabarizwamo wenda cyangwa abantu bafatanya rimwe na rimwe nta tsinda mbarizwamo uretse church nsengeramo na worship team ni muri worship team uririmbamo yego okay akora kandi bagiye kubaza ati wakijwe ryari nakijijwe 2012 2012 ya 2012 urabatizwa urabatijwe yes nka tura Yesu Kristo umwami n'umukiza w'ubugingo ese Krizon uyu munsi wa none umuntu akubaje ngo ese Krizon okay urakijijwe wakijijwe iki icyambere icyo kibazo mbarira ikibazo cyiza cyane nakijijwe urupfu rw'iteka ryose cyo nicyo cyambere nabwira umuntu nakijijwe kurimbuka nakijijwe ibyaha nakijijwe cyangwa icyaha reka mvuge icyaha nakijijwe kamere yo kurimbuka cyangwa yo kugendana umujinya w'Imana wise unyibutsa akantu ejo ndavuganaga n'umuntu arambwira ngo ubundi Imana yaradupfiriye urabyemera ndabyemera ibyaha byacu byose nyine Imana yarabidupfiriye sibyo none kuki twumva ko umuntu agishobora kugira ubwoba ko ngo ashobora kuba yapfa kandi hari uwamupfiriye aho hantu hari n'undi mushobora kubona kukana kibaza ubwo bwoba icyambere kibutera ni ukudasobanukirwa ibyanditswe yego kuko ubwoba ni simbole y'umwijima cyangwa ni ikimenyetso cy'umubi cya Satani bibiri iravuga icyambere mu rukundo ntabwo babubamo impamvu nafite ubwoba ni ukubera iki ni uko Imana inkunda ya umuntu rero ugenda n'ubwoba aba ni igice cy'umwijima ariko uterwa no kudasobanukirwa ibyanditswe inama namuhereza ni ugukomeza gusoma ibyanditswe kuko biriya ntago ivuguruzanya ahubwo iruzuzanya hari n'igihe ashobora kumva inyigisho amubwira se kandi ko Imana yambwiye gutya ku cyungu yabwirije gutya ariko icyo nabwira abantu cya mbere mu rukundo ntabwoba rurimo impamvu tutagomba kugira ubwoba ni uko Imana idukunda Imana iradukunda uwo muntu nacyo namubwiye umuntu ufite ubwoba Imana iramukunda ntabwo azarimbuka kuko yahawe ubugingo bw'iteka ryose biravuga ngo ufite umwana afite ubugingo yego ya nicyo kintu namubwiye kugira ubwoba aha rero abantu badukurikiye twe twabasezeranyije ko tugiye kubataramira abo banyuza kandi karimbo kamwe tuvugana ku musozo okay habwa ikuzo mana ya Abrahamu
imirimo myiza wakoze wanyeretse kera y'ukunkunda none uyu munsi urabinyeretse imigambi yawe si nk'iy'abantu imbaraga zawe si nk'izabo ibidashobokera abana b'abantu imbere yawe birashoboka umva n'amagambo za mbaraga zose zandwanyaga yaziribati yigorogota ndetse n'ibisigisigi byazo ubu ntabubasha bigifite umva kandi muze mwese abemera ko Yesu ari we ngabo idutsindira haba ku manywa haba nijoro tuvuge tuti shimwa mu imigambi yawe imigambi yawe si nk'iy'abantu imbaraga zawe si nk'izabo ibidashobokera abana b'abantu imbere yawe birashoboka amen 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 imigambi y'imana ni myiza kuri twebwe kandi ntago ari nk'iy'abantu kuko abantu bashobora kudutenguha abantu bashobora kuduhemukira ariko imana yonyine ni isezeranya kandi igasoza n'ikintu babwira abantu rero dukurikiye ndetse n'abakunzi bawe batandukanye na church yawe muri rusange ikintu nabwira abantu badukurikiranye cya mbere ni ukubashimira abantu bagira uruhare mu gushyigikira umurimo wa ministry dukora na gospel muri rusange ikintu nabasaba ni ukurushaho kubikora bagashyira investment nyinshi mu bintu dukora kurusha uko babishyira ahandi hatari mu byo dukora icyo nshatse kuvuga indirimbo dukora bazikine bazumve bazikoreshe mu materaniro bazigisha abana babo mu bitaramo cyangwa mu macompetition baziririmba ariko natwe biduha umukoro wo kuzana ikintu cyiza kuko hari n'igihe babidinaye nga bitewe na quality cyangwa na uburyo bigaragara ariko bakomeze badushyigikire ikindi nababwira bakurikirane iyi ndirimbo bagende bayisanga aho iri ikindi ndabakira kuko ni indirimbo ya mbere nkoze ndabakira abanshyigikiye abashumba banjye aho nsengera abamfashije gukora amavideo ama audio ndashimira Shiloh Church nawe ndagushimira ndashimira abantu bose muri rusange Imana ibahe umugisha turagushimiye cyane kandi turizeye ko n'ubutaha n'izindi mbona makurikira hanze tuzaguhamagara ukatwitaba kandi duhari ku bwanyu murakoze cyane nawe ndabashimiye cyane mwe mudukurikiye mwongeye kubasabira umugisha ku Mana aho mwatangiranye natwe mukaba murinze musozanya natwe Imana yo mu ijuru ibahe umugisha kandi turabakunda iryo jambo ntago ndeka kuri babwiye ko ndabakunda aho muhererya no hino mwe mudukurikira mujye wumva ko Jackie Flower bakunda ndabashimiye cyane rero umunsi mwiza n'ibihe byiza Imana yo mu ijuru ikomeze ibahe umugisha kwibutsa ko wakora subscribe like share ndetse na comment ubundi igitekerezo cyose ndetse nawe aho uherereye hirya no hino wifuza kugira icyo utubwira wifuza kuba waganira natwe wifuza ko twagusura Shiloh TV hari ku bwanyu Imana yo mu ijuru ibahe umugisha hasi hari nimero ya telefone mwabasha kudukurikiraho Imana yo mu ijuru ibahe umugisha murakoze